Ndabaramukije ntore z'Imana bana banjye, ndabahobereye ngira nti amahoro y'Imana nasakare mu mitima yanyu, asakare mu banyu ndetse no mu byanyu, bityo mwuzure ububasha bwa Roho Mutagatifu, muhumurizwe n'imbaraga za Data zo zafunguriwe muri mwe kugira ngo mukomere kandi mukomeze mwakire ibyiza mwateguriwe kuri uyu munsi. Nimukomere ku rugamba kandi mwakire intwaro nshya, ko twaje kubambika kandi tukaba twaje kubasendereza imbaraga zihariye kugira ngo kiremwa muntu uri mu isi kandi uri ku rugamba akomere kandi akomezwe mu rugendo arimo. Erega urugamba murimo si urugamba rubasaba intwaro izi ngizi mubonesha amaso yanyu, ahubwo ni urugamba rubasaba intwaro za Roho Mutagatifu, arizo zibaganisha aheza kandi zibaganisha ku mutsindo wa Data. Ni ngombwa rero kugira ngo roho zanyu zambare imbaraga, kuko mutagomba kurwanira mu mubiri, ahubwo mugomba kurwanira mu bubasha bwa Roho, kugira ngo nyine mutsinde umwanzi kuko ari we muhanganye nawe. Erega urugamba murimo nubwo byaba bigaragara ko abantu ahanini ari bo babujije amahoro cyangwa babujije amahwemo, ariko burya ni ikimenyetso umwanzi yifashisha, ari nayo mpamvu mwebwe mutagomba kurwana na muntu mubona, ahubwo mugomba kurwana n'umwanzi, kuko burya umwanzi niwe utera muntu gucumura ndetse no gukora ibidakorwa. Kenshi rero abantu muribeshya mukareba bagenzi banyu cyane cyane ibikorwa babagiriye, aho kugira ngo muhunge umwanzi kandi mutsinde umwanzi mu buryo bwose, cyane cyane mwumve ko uwo nguwo ukoze ikibi akoreshejwe na Sekibi, ahubwo mukumva ko mugomba kurwanya uwo nguwo ukibagiriye, nyamara nawe atari we, ahanini ari imbaraga z'umwanzi zumwuzuye. Umenye rero uwo muhanganye nawe mu buryo bukomeye, bityo igihe cyose mumenye ko kiremwa muntu aho mwaba muri hose, uhoraho Imana yabahanze mu isura ye kandi akabambika ububasha kugira ngo mumenye gutsinda umwanzi, kandi mumenye no gutahura amayeri ye mu buryo bwo kurwanya Sekibi. Bana banjye rero, mwebwe mwese mwamenye kandi mwasobanukiwe uwo muhanganye nawe, mukamenya kumurwanya, mukamenya kumusunika ndetse no kumwigizaho mukamukura mu byanyu. Nimukomere mwakire imbaraga zidasanzwe, bityo urugamba mururwane inkundura kandi umutsindo ni uwanyu. Erega umwanzi afite cyane cyane ibyo ashukisha benshi, bityo rero benshi ntibabashe kumenya ibikorwa by'umwijima, ugasanga babyirutse inyuma bazi ko bari kwiruka ku rumuri, nyamara ibikorwa by'umwijima birigaragaza. Iyo wibuze mu rukundo ukibuburamo amahoro, ukibuburamo ineza, umutima wawe ukumva ujarajara kandi ujarajarira mu mwijima, ujye umenya ko umwanzi yarangije kukwinjira, bityo umwiyake vuba na bwangu, kuko urukundo rw'Imana ari urumuri, kandi abari mu rumuri bahorana ineza n'urukundo, bagahorana ibyishimo kandi bagahorana amahoro y'umutima. Nubwo isi yayababuza, ariko umutima wawe usukuye wishimye. Niyo mpamvu abeza uhoraho Imana yatoranyije kandi nabo bakamwemerera, bahora imitima yabo ikeye, ibyishimo byabo ntibijya bigabanyika, kuko bahora iteka bishimiye muri uhoraho Imana. Erega nta byishimo muzakura mu isi. Niyo mpamvu rero uwabahamagaye kandi uwabatoye, washyizeho ikimenyetso, akabahuriza hamwe mu rukundo rwe, akabambika imbaraga kandi akabahagarika ku gasongero kugira ngo muhagararire abandi, akabasobanurira byose kandi akabahishurira ibihishe, mukumva ibyo abandi batumva kandi mugasobanukirwa n'ibyo abandi badasobanukirwa. Uwo nguwo niwe utuye muri mwe kandi niwe ukomeje kubagenderera kuri uyu munsi.
Bana banjye ndabakunda kandi iteka ryose urukundo rwanjye ruhora muri mwebwe, namwe nimwinkundire munyumvire kandi mwumvire ijambo wabahaye byose kandi akemera kubigurana kugira ngo mubeho. Urukundo rwe ntirugira amakemwa kandi urukundo rwe ruzira ikizinga. Nimwambaze uhoraho Imana mu bihe byose, mumutabaze kandi mumube bugufi kugira ngo igihe mugeze ahakomeye abatabare kandi ababere ku rugamba. Nawe azahorana namwe iteka ryose kuko abamutabaje arabatabara kandi abaje bamusanga abagaragariza ububasha bwe kandi akabiyereka mu buryo bwose. Ntakunda ab'umutima ujajanganya kandi ab'umutima w'indyarya, abo ngabo arabahinda kandi akabigizayo. Niyo mpamvu mbabwira nti biremwa by'Uhoraho aho muri hose hirya no hino mu isi, nimusobanukirwe n'icyo urukundo ruvuze mu buzima bwanyu, bityo mwirinde ikizinga kandi mwirinde icyakwandavuza roho zanyu. Musitazwa na byinshi kandi mukababazwa n'ibidafite akamaro, mucumuzwa n'ibidabafitiye akamaro, ugasanga imitima yanyu murayihindanyije. Akenshi na kenshi imibiri yanyu batera gucumura, ibitekerezo byanyu bigahabira kure. Ariko iki ni igihe cyo kugira ngo mukomere kandi mukomeze mukataze, mutere intambwe kandi mwunge ubumwe n'ijuru ryose. Muharanire ubutungane kandi muharanire kwera imbuto nziza, kuko imbuto zanyu arizo zizagaragaza abo muri bo. Sinifuza ko mumera nk'abatazi Imana ndetse n'abatarayimenye. Iki ni igihe cyo kugira ngo mwamamaze inkuru nziza ya Kristo Nyagasani, bityo hirya no hino mu bihugu bitandukanye bitari byamenye Uhoraho nabyo bibashe gusobanukirwa kandi bashe kumenya urukundo rw'Imana. Erega abana b'Imana ntibagira umupaka, barisanzura kandi bakisanzurira hose. Nimutambukire rero mu bubasha bw'ijuru budakumirwa, bityo mwumve ko aho muhagaze muhagarikiwe n'ububasha bw'ijuru kandi mukomejwe n'imbaraga za Data. Ese abakomejwe n'Uhoraho Imana niki cyabahangara? Niki cyabatera ubwoba? Niki cyabakura umutima? Bana banjye ntimugakangarane, ntimugakurwe umutima n'abatabarusha gusenga, ntimugakurwe umutima n'abatabarusha ukwemera, ahubwo abo bose mubasabire kugira ngo bahinduke kandi bahindukirire Uhoraho. Mufite umugabo ukomeye kandi mufite umwami ubasumba, ari we Kristo Nyagasani watsinze. Yatsinze icyaha n'urupfu, namwe kandi abacungujwe n'amaraso ye namwe mwahawe imbaraga zo gutsinda icyaha n'urupfu, kuko yatsindiye bose. Ngaho rero nimukomere bana banjye, nimunezezwe nuko mumfiteho umubyeyi kandi munezezwe nuko mufite Kristo Nyagasani nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwanyu. Ashoboye byose nta kimunaniye. Mwebwe abarushye kandi abaremerewe, nimumuture ibyanyu byose. Nimuze mudategwa, erega ntimukishyire kure, ahubwo mumuzanire ibyanyu byose. Ntimukiheze, kuko yabafunguriye umutima we w'impuhwe, kugira ngo ububasha bwe abubuhagize kandi imbaraga ze azibasesekazeho. Erega nta wundi yapfiriye atari mwebwe. Niyo mpamvu rero mwebwe abaguzwe amaraso y'igiciro kandi abaha agaciro cyane cyane urupfu rwe n'izuka rye, nimwambare imbaraga kandi mwishime munezerwe, kuko koko muri kumwe n'umwami ukomeye ari we Kristo Nyagasani. Nanjye ndi rwagati muri mwe, naje mbasanga kuri buri umwe umwe aho ari, kuko ububasha bwanjye budakumirwa kandi imbaraga zanjye zidahezwa. Erega ntaho ntagera kandi kubareba kandi kubashishoza barambona, kuko ububasha bwanjye bwigaragariza bose. Ikiganza cyanjye nkikoza ku banzi, ku banyemera n'abatanyemera.
kuko buri wese mugenera ikimukwiriye kandi nkamusabira kuri Uhoraho. Nzi icyo mwifuza ndetse n'icyo mukennye, kuko iyo igihe kigeze ndakibaronsa. Ngaho nimuze munsange, mutakambe musabe kandi muzaronka. Nanjye mpora iteka mfukamye imbere ya Data, ntabariza ibiremwa byose, kugira ngo impuhwe z'Imana zururuke kandi ububasha bw'ijuru bwigaragaze. Nimuhumure mwebwe abari ku rugamba, ntimururiho mwenyine, mufite abamarayika n'abatagatifu bari inyuma yanyu. Erega hari ababanjirije kandi babereka inzira nziza y'ukwemera, baberetse ubutwari bukomeye, ntibagamburuzwa ku murimo w'Uhoraho. Namwe rero abari inyuma yabo, nimukomere kandi mukomeze urugendo. Hoya ntimugacike intege igihe rugeze ahashyushye urugamba, ahubwo mujye mwongeramo imbaraga, kuko umunsi ku munsi duhora iteka tubavomerera. Nimutege ibiganza kandi muze ku isoko idakama y'urukundo n'impuhwe, kugira ngo ubwo bubasha bwose buture muri mwe, bityo bubafashe gukataza no kugana aheza Uhoraho Imana yabateguriye. Erega nubwo mu isi muruha, mukavunika, mukababazwa, ariko ibyishimo muzabironka, ibyishimo bitazigera bigabanuka kandi bitazigera bituba. Ibyo ngibyo nibyo Uhoraho Imana akomeje kubategurira kandi akomeje kubateganyiriza. Nimukomere rero kandi mukomeze mukataza urukundo rw'Imana ruture muri mwe. Nimwambare imbaraga muri Nyagasani kandi mukomeze mukataze ndi kumwe namwe. Mbambitse imbaraga z'igisagirane kandi mbakomeje ku murimo. Nimwakire urumuri rw'Imana kugira ngo rumurikire intambwe zanyu. Nimwakire gukomera mwebwe mwese muhamagarwa mukitaba, mwebwe munyumva kandi mukumva ijwi ryanjye rikabakomeza. Nimwakire igaburo mwagenewe kuri uyu munsi. Nimwakire kado nziza mwateguriye mwebwe mwese abateze ibiganza. Mwebwe abamaze igihe mutakamba kandi mugafata ibihe byo kwisabira ndetse no gusabira abandi, mwebwe musaba imbaraga zo guhinduka, nimwakire imbaraga zo gutsinda. Nimwakire umugisha ukomoka kuri Uhoraho, mu bumwe bw'Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu. Nimwakire guhumurizwa n'ububasha buturuka muri jye, ko neguriwe byose kandi nkaba narabahawe, kugira ngo mbabere umubyeyi namwe mumbere abana. Nimukomeze munyizihire kandi mukomeze mwizihire Data, nanjye nzabasohoza kandi nzabageza heza. Nzabategurira inzira mutambuke kandi nzacagagura imitego yose mubashe kunyuramo, kandi mubashe gutambuka nta kibateze kandi nta kibagushije. Erega naho mwaca mu mahwa akomeye kandi y'inzitane, tuzakura mu nzira mutambuke, kuko umwanzi iteka ahora atega cyane cyane imitego yo kugira ngo muyigwemo. Ariko mbabera amaso kugira ngo mbereke aho mushinga ikirenge. Bana banjye ndabakunda, nubwo koko mutegwa na byinshi, nubwo umwanzi abagirije abahigahiga, nubwo ababurira hamwe akabashakira ahandi, ariko ntimugacogore. Oya ntimukibaze ko mwasigaye mwenyine cyangwa muri imfubyi. Mwahawe Roho Mutagatifu kugira ngo abayishurire byose. Mwahawe imbaraga z'ijuru kugira ngo zibakomeze mu kwemera. Mwahawe urumuri kugira ngo mumurikire abandi. Ngaho rero nimukomere kugira ngo batisimu mwahawe ibafashe gutagatifuza bose, kandi iriya isezerano mwagiranye n'Uhoraho muryubakeho, murizirikane kandi murihe agaciro. Nimukomeze mutwaze kandi mukomeze urugendo Uhoraho Imana yatangiye muri mwe. Ndi kumwe namwe muri byose, mbakomereje intambwe, mbambitse imbaraga kugira ngo imbaraga zanjye ziture muri mwe, urumuri rwanjye rumurikire intambwe zanyu. Ndabakunda abana banjye, mwebwe bambari b'Uhoraho, mwebwe batwara rumuri b'Uhoraho, mwebwe mwese mwahawe cyane cyane byinshi kandi mukaba mubifasha uko mugomba kubifata.
data mwebwe mwahishuriwe amabanga y'ijuru mukaba muyazirikana amanywa na nijoro, mwebwe mwigishijwe byinshi mukaba mubizirikana iteka ryose, nimuhumure kandi mukomere, ndi kumwe namwe kandi ibihembo byanyu birateganyijwe, kuko abari ku rugamba murahirwa. Kandi mwebwe mwese mwiteguye, kandi mwebwe mwese muhora muri maso, mukabera amaso n'abarangaye, mukarinda amazamu yanyu n'ay'abandi. Nimuhumure ndaje, nimukomere, uhoraho Imana ari bugufi yanyu, kandi ibimenyetso byose mubibonesha amaso yanyu. Ntimuhungabane rero kandi ngo mugire ubwoba, ntimukangarane n'ibije bibasatiriye, ntimuhungabane kubera ibyo mubonesha amaso yanyu, cyane cyane kabatera ubwoba kandi bakabatera gukuka umutima. Ndahari ndaganje nk'umwamikazi kugira ngo mbambike kandi mbakomeze muri urwo rugendo, bafashe kwakira ibiremereye kugira ngo byorohe imbere yanyu. Amahoro, ndabakunda, nzabacira inzira mutambuke, kandi nzababera ku rugamba bazantabaza. Bifurije umunsi muhire, bifurije gukomera abana banjye, nimwakire ihumure rikomoka muri jye no muri data. Ni Mariya nyina w'Imana, umwamikazi w'ibiremwa byose. Amahoro, amahoro.